Umugani wa Ruhato n'Agasamuzure. Habayeho umugabo Ruhato akaba n'umuhigi. Umunsi umwe ajya guhiga avumbura agasimba, yirirwa akirukaho agera umunsi atarakica. Amaze kunanirwa abaza ka gasimba ati: "Wa gasimba we, uri iki?" Karamusubiza kati: "Ndi agasamuzuri ka muzurizuri gasura ntikanutse, kakicwa ntikaribwe, karibwa ntikanebwe." Umugabo ati: "Ruhato, nkwice." Agasimba karahagarara arakica, agiye kukikorera karamunanira. Umugabo arongera ati: "Ruhato, nkwikorere." Agasimba karareka arakikorera akajyana imuhira. Akagejeje mu rugo agize ngo aratura, ka kanyagwa kanga kumuva ku mutwe. Arongera ati: "Mbe wa gasimba we, uri agaki rwose?" Agasimba kamusubiza nka mbere kati: "Ndi agasamuzuri ka muzurizuri gasura ntikanutse, kakicwa ntikaribwe, karibwa ntikanebwe." Umugabo ati: "Ruhato, nguture." Agasimba karemera aragatura. Umugabo nawe atyaza imbugita ayitikuye ku gasimba yanga guhita. Ruhato ati: "Wa gasimba we, uri iki?" Kamusubiza nka mbere. Umugabo ati: "Reka nkubage." Karemera arakabaga. Arangije barateka. Inyama zimaze gushya, umugore agize ngo aragabura, zanga kuva mu nkono. Umugabo ati: "Wa gasimba we, uri iki?" Agasimba kamusubiza kwa kundi. Umugabo ati: "Reka nkurye." Agasimba karemera kava mu nkono arakarya. Umugore abibonye abwira umugabo ati: "Kandi wa mugabo we, ntuzisazira, wabonyeho inyama ziribwa zivuga?" Umugabo ati: "Ceceka wa mugore we, nyihera umutsima gusa maze nkwereke." Umugore ati: "Uko biri kose sinsangira nawe." Umugabo ati: "Zireke nzirire, n'ubundi ninjye zaruhije." Umugabo atangira kurya abwira umugore we ati: "Ariko wakwiririye, ubwoba bugiye koko kukwicisha ipfa n'inzara." Umugabo aririra, arangije araryama igicuku kinishye. Nyamugabo ashaka kwituma, agezeyo biramunanira. Ati: "Wa mugore yambwiye ukuri." Arakomeza arahatiriza, ariko biba iby'ubusa. Niko kuvuga nka mbere ati: "Mbe wa gasimba we, uri iki?" Nako kati: "Ndi agasamuzuri ka muzurizuri gasura ntikanutse, kakicwa ntikaribwe, karibwa ntikanebwe." Umugabo ati: "Ruhato, nkunnye." Agasimba kamuturumbukamo kiruka, umugabo nawe ahita agwaho. Sinjye wahera, ahera umugabo n'ubusambo bwe. Mwa babyeyi mwe, mubaze abana banyu ibibazo bikurikira kugira ngo musuzume ubwenge bwabo. Muri uyu mwandiko ni bande bavugwa? Ese agasimba kavugwamo kitwa ngo iki? Ese yagahize igihe kingana gite? Ese amaze kukavumbura byagenze bite? Akagejeje mu rugo byagenze gute? Ese igicuku kinishye byagenze bite? Ibyo ni ibibazo abana banyu bagomba gusubiza, mukamenya uko ubwenge cyangwa se ubwonko bwabo buhagaze mu bijyanye no gutekereza.